bibi wanjye kabisa iminsi ko ari myinshi oya reka turebe ko ndiwumubona uwo munsi iya nanjye yampaye na mesaje ariko reka turebe ko umubona Herbebi, waramutse neza. Yambi, amakuru ni meza. Nizo, ndagukumbuye sana. Nonese, umunsi nari mfite gahunda wo kureba tukabonana. Gute, ufite umwanya? Okay, ndakubona nka sanga hapi, uza kubona nka sanga hapi. Ya sa sita ndaba mari na wa mushiti wanjye araza kutuhahutire twese noneho ko presente. Okay, noneho sa sita top ndaba nkugezeho. Ego nanjye ndahaka kimaze. Sawa, reka niteguwe mu kanya. Usi imbere we ha? Aha ni sawa. Aha ni sawa. Kandabaga koti nako rero kanona ko bijanye ariko none hano umunsi aranyiwe pato ya kako byabirara umunsi ariruka none avuga ati umuntu avuye hanze kabisa hanje nzoba namuhahiriye nanjye ushyira n'imbaraga eba ndi kuyashaka kibi n'ikizi ewana kabisa niko bimeze akazi ni fresh ewana biraca muto esha mu bunoze ntago wabura mpamye urabizi ko ntago nawubura na tu nyine ni hari nyine nanjye nze mwashaka ku mafaranga nubwo mbumva ushaka uburyo watwazahura nka kugeza ahantu umuntu ashakiriza amafaranga natwe nyine hawe nka kugezayo tu ubwo birasaba igishoro nakora ko nta birenze ubona nk'iki nakora kibuze cyangwa amafaranga byihuse eba ndumva nyashaka kabisa wowe nari binimba ufite igishoro kabisa wowe zabikugiramo eba kabisa nzaza tunzagushaka shema wanjye ni umukobwa mwiza cyane kabisa ariko mbona ibitipeza mu ntwara jya mbona ko bagezamuriha cyane uko bizagenda kose nzapanga mupaka nshya mumutsindiye kiba tuyigiye ku madanje ngo kwishyura wanjye wapima ahunda nawe ngiye kumwemeza nanjye namukuru ibyo kibe kose kabisa nanjye mba n'amahanga none se umwana afite akabanza gikondo ariko ubona buzamakora amafaranga kujya nkubake ebana byanshanze ndumva nshaka amafaranga kugira ngo byose ngenza muri iyi nzu igikondo hari hantu si hazima hari hantu saho wakinyuye hariya ewana uko wazamuha akantu k'inyubako biba ari fureshi ewana ngiye gushaka amafaranga byibuze uyu mwaka nurangira undi nugeramo hagati mu kwa gatandatu nzagushaka mbwira ati nategeko cya kibanza umuvuno warawumpaye ntangire ibikorwa ewana shandahari nanjye niteguye kuguha inama zose ufite nzagufasha kabisa barakoze cyane mwana wamuhaye David na Tena Jado karibu wowe ndabona wese ntabwo ari ko araburanye haraciye mu isira araburanye pe ahinga kumbuye we
kuvuga ngo eba sigiye kora nkikoresheje n'ibyo No, ne mutambi kukia. Ubwo rero iyo nkumi ni yagiye kureba urabizi ko nyine zivuze ubuhuha nge ntanga umuntu muzima ndakoze urabona uri umwana wo kwa pasiteri wa wundi hano hano mu Kiyovu hano hirya ni hariya cyana karisawara uri umwana ntari ako se burazamushobora amuhaye pasi azamushobora kukura umwana nawe aritonda kandi ubona ko na Jado nawe ntari biri ka gacupa kandi se muzakareka sha oya twebwe ntago tunwe inzoga hari icupa wa ha oyo wese ni muraho mu batanze twebwe acha umva ni mubizi se pasi nyine urabibona ni umwana wo kwa pasteur kandi abana bo kwa pasteur barito kandi ntago ari wambara he pasi chanda umva ndabamenyere bundi nawe ndakumenyera ariko nanje Wewe byose urabimbira nimara kumureba. Ndaguhamagara kandi ikibazo. Sana sishobora. Ibi neza, ibi neza cyane. Arakogura bagira nagushake umwereke umukobwa mu gushaka. Birasaba ko nyine ari bunshakishe tukaganira. Harya ngo kuganiriza gusa niko warambiye wowe numva. Kuganira gusa. Ibyo gusa sha. Wowe nzakubwira muri iyi minsi ngo uhamagare tuburira tuganire kabisa. Ntari bino miyo pasa ari kumana ese urabona bimeze gute urumva ka bigusaba nyine no kubanza kuza nawe ukanakizwa urumva ntari bitubabiganiraho kabisa sha umva rero reka mbabwire sha nari mfite isaha yo kuba nagenda ariko isaha irageze sha nari bimwe kabisa ewa ukeneye rero oya ntari tuzasubira ewa ntakundi sari sha ewa nagerayo kabisa turi kugira amahoro ya kubishobora nzabishobora mane cyari kidashoboka baryara nuri reka nzamenye ntangi nzahita nkizwa byonzyo nuko numva ashaka nange umwana wo kwa pasi mwana kiramo akabaraga rero umva cyane ko bimeze umva cyane rwose kabisa cyane akabaraga umara kumubona nange nzata mubwira nange nyere ko kwa pasi rwose kabisa umva ndabishaka umva kugwiza kuri nubishobora nange nzahita nza kane ntabwo nkubeshye nzahita nza pe uyu uzabibona ibyo nkubwira nuko icupa uzayireka
wa muvandimwe ko tuziranye icupa ryawe uzarireka koko mara ni ikizamini ah muvandimwe ko tuziranye ku icupa ryacu amajoro dutaha none ko pasuza mushobora oya nza mushobora we ikindi ariko mana ngiye rero kigahunda saa 7 ah nawe ukigenda nange reka mite ngera mu rugo kabisa ewa mwana turi kumwe ewa kabisa ewa Wana kindi je tuzavuga. Sawa. Sawa sawa. Hako rero tukanira ibintu byinshi. Aho ya bintu koko urana. Ano kwa pasta koko. Hako na. Ndahari nokuri. Yego ko mako abyibushye. Ko nakayuka gakera. Yeze bite. Sha bimeze neza. Kwagira ngo ntago wishimye. Mba ndishimye ahubwo cyane. Cyangwa shoje. Ese rubizi ko ari bisazwe kuri jewe. Yego ko mabiriza. Akura ntunguye. Sibo ndagutunguye. Ni ukuri ya so mwana. Siko yafitanye gahunda na Sheri. Aha, basi sorry. Ni karire. Komani wawanyanze akusiga bisa neza iki gisabira ishaba ni cyawo cyane ubusatsi warambuye nakubona gatire hahe nkabona kare plant ego cha nabwo ari plant nyine no wanje cyane kare yo ngaho nituriye rwose ndabona bisa akusi ko mutoya ya wanje yakuze ego yakuze byatara tukuze imana ikise uzanye namazi nta kibazo hakumwa wagiye wishima siko njye mbona wagira ngo ufite ikibazo nabwo ngundi ibintu by'amasuka ariko dusa zanera amazi birabibaye okay nta kibazo rwose yerezana amazi reka noneho mbwire Solange aze agusuhuze ehe noneho mbashe kumutuma ubwira aze kabisa kandi cyo ndi buguhe ugifata so nta kibazo cyo Solange se karihe nwanze karangariye muri phone hari ya yigiyo nibyo gahoramo sara karangara ariko sarange akuse wese gaya bitabisha amaguru na numva ko nyine ameze neza uba iki ntabwo meze neza ndahari kwanza cyo pore pore sheri soze umutante ne wacu sura bita kwa kuze se Oya, ari cyane. Suranyuka. Sharp, ndabona. Umva Sheri banza ugende hariya ufata amazi umuzanire. Okay ndaje. Wunda yandi makuru murayavuga na nyuma. Azi gutera inkuru. Ego. Yakubarira ni zahe zose. Umwana utera story ngereye umwana. Kazi kubarira pe. Ntabwo nkunda umwana ucecetse.